No, no, you shall begin another Hindu or Mabar. You get a shammy or a sham. You need photo of fashion. I know you think.
Okay, match ikaba hano itangiye urabona ko amakipe yombi arimo arasohoka mu rwambariro yaba ekipe ya Rayon Sports yakiriwe ndetse n'ikipe ya Police yo muri Kenya yakiriwe uyu munsi rero amakipe yombi akaba asohotse mu rwambariro Rayo Day umunsi w'igikundiro ku Rayo uyu munsi ekipe ya Rayo Sports ikaba igiye gukina na ekipe yo muri Kenya ekipe y'ikipe ikaba ari isanzwe ari ekipe y'igipolisi cyo muri umukino rero ugiye gutangira ukinzo ku masaha bari bagiriye dore ko bari bavuze ko umukino uza gutangira isaha 12 ariko ubu tuvugana tugeze isaha 12:46 nibwo amakipe amaze kwiyerekana ndetse amaze no gusuhuzanya ku mpande zombi ikipe ya Rayon Sports igiye gutsinda yerekeza mu bice byo mu miduha ni mugihe kandi ikipe ya Police yo igiye gutsinda yerekeza mu bice bya Nyabugogo ubwo abazwa amazamu Nyamirambo ateye barabyumva Serumurgo ari ni wambaye nimero ebyiri bara onana kaba yambaye nimero 10 niwe wahawe nimero 10 nibyo kandi Serumurgo ari yasubiranye nimero yahoranye muri ekipe ya Kiyovu Sports Serumurgo ari akaba afite nimero 10 ndekwe 17 hanyuma mu gihe kandi uwo bita Ojera Joakim akaba yambaye nimero 30 mu mugongo akaba ariyo nimero yahawe ikipe ya Rayon Sports ubona itangiye igerageza kwataka Ojera Charles Bain wambaye nimero 9
Yosef Lab, numărul 10.
aragukura gashakisha wa samu akenya ubona ko agerageza kuba afata umupira witwa Yusuf Arab ashakisha I'm going to go to the hospital.
Ndekwezi mu myitozo buryo bari hehe akagombye kujya gasimba. Sikonya kujya mu kirijo na kawasa. Tango mas. Abiro poro ko yego sho. Thank you.
Ariko zamaze batangara
muri corone uzi uze po mazi ya abara sana sa mpira kuzo ite mari na ndio Oya, na basifuri ya makosa mesha ubwo bamenye ubwenge. Oya, babizise byunzwe. Se barukwa we ningi ari muri afiko. Na aperi mwahuye kugira ngo aperi mwaki na gutya. Ha, bari mutani. Aperi biguruka ariko. Nabana babari muko n'ibyo. Sibate zate. Acina baruzici. Nici am nevivi. Nesuva urmu cu atacul. Ușa cum te-a gândit. Urmu nu mă zici bere. Uza revenise. Nici nu mă cine cu atac. Ce uza mă? Ce uza mă? Maravana, maravari de umpira. Thank you.
Atare Angela! Yes! Hey! Babwira ko ubu tugeze ku munota wa 12 biracyari ubusa ku gusana kuri Pre Stadium ariko ubona ko ni Rayon Sports yongeye urwego ni Rayon Sports kabisa. Rekanze turebe hano Serumogo Omar. Turebe ngo byifashe bite. Turebe re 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 ojera ojera eh va we mwoka byaramwe mukore subscribe muri benshi iyi channel niza jirabereka live yonyine ahantu hose mu gihugu hose ewana imikino yose tuzagerageza kuyibageraho gatano kuri gatano super cup witegure kabisa hano kuri Dani TV show nizera ko noneho ishusho twari kosoye risa neza cyane nizera kabisa ko ishusho twari kosoye risa neza cyane dushimira abantu magana ogeraje wakima pashe neza kandi turebe kandi turebe akaba ari ikosa rigiye guhanwa n'ikipe ya Rayon Sports watubyaye rekanya neza na majaliwa kwa Serumogo Serumogo asubiza kwa majaliwa kwa watubyaye mbabwira ko kabisa kubana natwe kandi turebe hasize iminota igera kuri ibiri yose nta n'umwe ukora ku mupira rekanze turebe akaba ari ikosa kabisa bamukoreye umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports uryamye hasi oh merci beaucoup mbabwira ko hano turabahereza updates zose zatuma ureba uyu mupira ukaryoherwa kandi ni for free hano no tujya turabagezaho matches zose for free kaze turebe nubona umupira usubiranye abasore uwo bita Yusuf Rap ya macenga kabisa yakomeje kuyagaragaza kandi yakora neza kanze turebe Rayon Sports imanukiye
bamushira hasi bamukorera ikosa n'ubundi ikosa ririye guhanwa n'ikipe ya Rayon Sports. Ishusho ryiza, ishusho rikeye n'ahandi warisanga ni kuri Dani TV Show. Icyo usabwa nta kindi ni ugukora subscribe, munatanga na share kabisa n'ibitekerezo byanyu tugenda tubisoma, ndetse naho muherereye hose muhashiraho tugenda tuhavuga kugira ngo n'ubumva kabisa yumve ko muri update. Reka ze turebe akaba ari ku fly ikipe ya Rayon Sports barayiteye. Go! Wapi? Go! Wapi? Mana we! Ogera jo akimo kabisa yaragerageje uburyo bwiza bwo gushira n'igitego. Ogera jo akimo yaragerageje uburyo bwiza bwo gushira n'igitego. Ariko ntibyakunda. Nasubiye muri 500 kuko apode. Ntibyakunda reka zaturebe. Nizere ko ishusha ari ryiza mu kubyaramye. Mwebwe mugena mutubwira uko mubona amashusho yacu. Shaje urancungira ntaza guhanuka nge turahasi mutwaye tuvune. Turebe ino kufura nukurengura nako kanze turebe show bonera kora 7 nziza cyane umupira ukoramo mbega boneri mbega boneri wazamuye urwego mbega boneri wibihe byose oh reyo oh. Turebe n'ubundi kwa Bonera kanze turebe n'ubundi akaba ari ukurengura match joshe match y'ubutamu Rayon Sports Days stade yakubise yuzuye hano harimo amamiliyoni n'amamiliyoni. Dukomeza gushimira abantu 575 turi kumwe bakomeza kugenda biyongera babaye 585 dukomeza kubashimira cyane ku mashusho meza turi kubagezaho tugerageza kubereka match yose uko iryoshe n'ubutamo reka ze turebe musore w'ikipe ya Paris bariza mukira Ogera awukuraho neza cyane n'ubundi umupira usubira kubasa kanze turebe Boneri n'ubundi agapira agafata neza cyane Boneri agapira agafata neza cyane. Abantu benshi babonye ejo iyi kipe iri mu myitozo baravuga ngo iyi kipe iraciriritse iroroshe ariko save nziza cyane yarwatubyaye uryamye hasi kabisa tumi igitego kitajyamo Ogera Joachimu umupira utanga nabi umupira kanze turebe Boneri bawumukuraho kanze turebe kanze turebe shoti rini wapi umupira usubira yaranye ekipe ya Rayon Sports abasore b'ekipe ya Rayon Sports bari guherekanya kanze turebe
akaba ari ikosa rikorewe umukinnyi wa Polisi wo mubona uri muri garagura hasi cyane ugenda gandagurika. Ugenda agandagurika. Uyu yitwa Clementine Uwiringiyimana ati Rayon Sports iratsinda ibitego bibiri ku busa. Reka nze tubitega amaso, natwe icyo nicyo tuba twifuza, intsinzi gatanu mu Rwanda, intsinzi kabi y'abareyo, abareyo kabisa. Ariko nambabwira ko abareyo barimo baruza amaso ku macenga meza cyane ya Jola Joachim Yusef Rabe Ewana. Kaze turebe. Nzeturebe ya kwica nzeturebe wapi yego tureme majari wa aluna majari wa kwa Yusef Rabe kufra barayimana Polisi rizamukira Polisi zikwiruka kwa tujyaye bamubora musiga akaba ari ukurengura turebe woninde murebe Yusef Rabe pashe kwa sera mugongo turebe ndepe kaza turebe kira ni kona kabari kona kabari kona ya kabiri ikipe ya Rayon Sports kabari kona ya kabiri ikipe ya Rayon Sports mbabwira ko mukomeza gukora she hano kuri Dani TV show ndeka nze turebe go wapi kuno ishusho nari ndiye gusa neza Rayon iratsinda bitatu kimwe Jean Paul Simunga ati Rayon iratsinda bitatu kimwe mwongere umugerageze rekanze tu umupira bonera ufata neza cyane bita Marcel Nandi Rusizi umurenge Gihunda Kigali kabisa Marcel na uri Rusizi tukubwira ngo wakoze cyane kubana natwe kanze turebe hey Ojela Joachim aragucenga neza cyane. Ko bari coroner bavuga ati wowe wamusifuzi wo ku ruhande rimwe ati kwiba. Ojela Joachim dore ngo yahawe nimero 30 azajya arambara. Jera Joachim reka nze turebe bagenda bavuga ati wowe bice byawe kanze turebe nimero 26 arabacika bose
Natalia aravuga ngo reyo irabikora kabisa aherereye Ruri aherereye Ruri ni anatsohi Ruri Ruri ni mu Ruri ni Ruri ni Ruri ni muri Burena nyuze hariya kabisa za ntunzo zawa se werekeza za Nyamugari ndagiye kubanza gucaho bita Ruri kanze turebe kanze turebe ikosa kabisa kanze turebe nimere shesha tu ragushutira kwica wapi aramuzibira kanze turebe mupira no gutereka imbere za mujya bonere tuishima tudukunda rayo tuishime kabisa nafike turagukunda cyane Kanze turebe mpira ni kwa Serumago Serumago usubiza kwa Majalimu reka kwa Charles Barre mpira barawumuterana Vita Enrique Tito. Numero 11 Majari umupira umukora neza cyane Majari aba mukora ikosa umushira hasi Majali wa kaba mushize hasi igice cya mbere kikaba kirangiye ari ubusa ku busa cyo cya mbere kikaba kirangiye ari ubusa ku busa babwira ati ndi mujye kure n'ubundi nitwebwe namwe mukomeza gutanga sha ndetse n'ibitekerezo byanyu natwe reka tuje kunywa ku mazi turaza tubisoma kandi munatwandikira aho muherereye dore nguko uko basohoka mu rwambariro
igitego cya mbere cy'ikipe ya Police yo muri Kenya uburangare bw'abadefenseri b'ikipe ya Rayon Sports neza neza igice cya kabiri kigitangira na n'iminota 2 iracamo ikipe ya Police ikabirebye mu mazamu ya Rayon Sports ni ibintu ubona ko uko biri kose ikipe ya Rayon Sports kuri Rayon Day ntago rwa mbere biyibayeho igihe cyose habaho amakosa nk'aya ngaya ku burangare nk'ubu ngubu bakabasirekamo igitego ikipe ya Police muri Kenya igitego kimwe ni mu gihe kandi ikipe ya Rayon Sports hano mu Rwanda ifite ubusa bw'igitego Arisenes umutoza aramugora Ja ba ubona ko abafana ba ekipe ya Rayon Sports bose basa n'abacitse intege ntabwo bari kubyumva neza bibaze bati ese bigenze bite ku munota wa gatanu ikipe ya Rayon Sports ifite ubusa mu gihe kandi ikipe ya Police yo muri Kenya ifite igitego cyayo kimwe Rayon Day umunsi w'igikundiro ibintu bitameze neza umutoza si uba wabikoze ubu umupira wakinnye kugarira rwose ubona ubitegurira bya kandi nka coach aho nashyira ikipe nizeye bakayitegeka ikipe ya mbere zakina na hafi fura ira ahantu habi ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports mu gihe kandi iri ahantu heza ku ruhande rwa ekipe ya Police yo muri Kenya birashoboka ko abaye ari umuntu uzi gutera imipira ya miterekano set pieces yashyiramo igitego cya kabiri ba shot hejuru y'izamu uyu munsi ikipe ya Rayon Sports yerekanye rutahizamu wabo ugomba kuza kuba afasha Charles Bari mu Uganda mu gihe kandi uwo berekanye uyu munsi ari uwitwa
avuye kure akaba ari umurundi usanzwe nakina muri National y'inamba mu Rugamba. Alisene toza utarimo imenanwa n'abafana ikipe ya Rayon Sports barimo baravuga ko Alisene atabakwiye kuba akina kuri uyu mwanya kuri nimero gatatu. Wohe Alisene toza we mache utazi azahita yigendera ise n'ibicyari ko akize mu bakinyi bazima tugatsinda akina championesha tugufunze sipo mutoza ari uri muri ivanje ubundi gatatu kuziko ndi kwazana mu ndekwe hariya ari kuzikunda ndekwe muri mu myitozo abarimo arakina neza. Gawon Devin, barau bat squad. Erika Pino. Rasiga pa. Ati mulen, ay ari sen. Devan de Rasiga pa. Nizer kaje ushira mu bugingo. Agiye mwande. Kubana nimero 19 ari sen avuyemo. Mwana hari ya mu magaraje ya gatsanta. Kaba hinjiyemo nimero gatatu kandebe nimero gatatu ninde ubona ko ikipe ya Rayon Sports imeze nkaho yaciriwe umurongo. Nibyo twa turimo turavuga ko mutoza akwiye guhindura ubu buryo bw'imikinire nimero gatatu mucyo Arsene agomba kuba avamo agahereza mwanya bugingo hake. Ubwo rwatubyaye ni buri hejuru. Mitima ereza kwa Bonen. Bonen na Eric Capitano rwatubyaye Abdo. Rwatubyaye Abdo dunchenga chenga n'inyuma subiza inyuma kwa Eric. Eric ishakisha ara kwica ndekwe. Ndekwe na Yusefa. Yusefa na Eric. Eric kwa bugingo wake. Urabona ko uko biri kose uwitwa bugingo aho agereyemo hari ikintu kirimo kirahinduka. Byahindutse ugereranyije n'imikinire ya Arsene. Ureba, uze kare. Ureba, uze kare.
Thank you.
Cipe are o sporo ni gerageje kwatsa kubona ko bita yibarwa ko ari kosa bugingo akimo rero kumaze kwinjiramo mu kanya akaba amaze kwerekwa ikarita y'umuhondo ni kwikosa akoreye nimero 17 wa ekipe ya polisi yo muri Kenya. Pira no mundo com bakurengurwa na equipe ya polisi yo muri Kenya. Kuruhande rw'iburyo rwa equipe ya polisi mu gihe ari kuruhande rw'ibumoso rwa equipe ya Deos Mala. Shaki shati ramuzamu asayimana mabara gukuraho ndekure cyaparika imbere nta muntu uhari Bara amashyi y'abafana ba ekipe ya Rayon Sports barimo barakira Ruvubu Nzinga ugomba kuba yinjira mu kibuga kugira ngo nawe aze kuba yigaragaza.
abari kutubaza uko bimeze ekipe ya polisi ikaba yamaze guterekamo igitego kimwe gusabwa ekipe ya Rayon Sports. Akaba agomba kuba yinjira mu kibuga akaba asimbuye nimero 17 akaba ari Ndekwe out. Ni mu gihe kandi Ruvumbo yinjira mu kibuga. Yavuyemo Arsene avuyemo na Ndekwe akaba avuyemo. Hinjiyemo Nsabimana Aimable, hinjiyemo Bugingo, hinjiyemo Luvumbo. Ngo mvuze mu bari babanje hanze no mu bari babanje mu kibuga. Bugingo ahagiyemo. Bugingo ati mu Nsabimana. No, Rayo rero bamaze gucana ya matrashi yabo kimenyetso cy'uko bashaka igitego. Rero mu ngoma zabo akaba barimo baravuga ko babatatse ariko ikipe ya polisi nayo akaba ari ikipe igaragaza ko imeze neza. Kapitani Rwatso Byanya batubye akinana na Nsabimana Aimable. Nsabimana Aimable ashakisha kwa Bugingo hake. Bugingo w'idomarika. Subiza inyuma n'ubundi kwa Nsabimana Aimable. Nsabimana Aimable na Majariwa aratambaza ashaka kunyura ku ruhande rw'iburyo. Shyira kwa Jera Joakim ariko barawifatira. Vuye kure ku muri duel imwe. Vuga ati Burundi mvuye kure akaba akoze ikosa. Umusifuzi icyo cyuri. Vuga ati jyewe nakwiboneye.
rero bo bakabise bajya ico bakabavuga yuko batemeranwa n'ibyo umusifuzi cyucuri akoze gusimbuza ku bande b'ikipe ya polisi nimero 22 avamo akaba hinjiyemo nimero ndebeneye nimero 8 akaba ari umumediateur wa ekipe ya polisi ya mu gihugu cya Kenya anikosa shakisha nimero 9 ariko barangwitangira bugingo akimara w'umutanga bugingo hake ngo akimara iragwa haji iragwa ratiba mukorera ikosa iragwa haji kira kwa Simon Mable na bugingo akimo rawukoresha cy'umupira shakisha majari wa hagati mu murongo wa kabiri mvuye kure shakisha kwa Serumogwara ara gukwerimina ku murongo ariko pira no kwerimwa n'ikipe ya Rayon Sport bana ko muri 9 irimo irakoresha uko ishoboye kose ngo ibone uburyo yakwishyira mvuye kure shyira ku mutwe Joachim Ojero Mutti kitago kivamo niba iki bibaye Serumogwara zamura umupira ashyira hejuru ku mitwe witwa Joachim Ojela atereka ku mutwe vamo ikaba ariko na ekipe ya Rayon Sport amaze no guterwa ariko ikaba itagize ikintu ibyara zamushakisha nimero 20 ekipe ya polisi yo muri Kenya kina neza cyane ariko saba Imana ya Mbabure we akaba yasifiye ikipe ya polisi yo muri Kenya nayo ikaba ikinnye amakosa imbere y'izamu ikipe ya polisi nayo ikaba ikinnye amakosa ariko uwitwa Simon Mable we yari yazamuye ukuboko avuga ko uyu nimero 7 ikipe ya polisi yamaze kuba yararamo ariko iragwa haje namvuye kure na majari wa uyu nguboko abakina muri ekipe imwe nasiyonali inamba mu rugamba nimero 7 kwa ekipe yo muri Kenya nimero 12 shakisha subiza inyuma ekipe ya polisi yo idashaka gukora ikosa na rimwe hano imbere mu gihugu cy'u Rwanda ubona ko barimo bari domanda biravu ubwo iragwa haji niwe wabageza 4-5-6 ba Joachim Ojera bareba tumva ibyo uyu musore wabo Joachim mu Uganda ni hatazi akoze baba muzamu ikipe ya Rayon Sport ubona ko ubusatirizi bwayo n'ubundi ntacyahindutse ntacyo na kimwe bakora kugira ngo babe babona igitego barubaka bakabona ko bashobora kuba babona igitego ariko se ninde wo gukora finishing ku byo babubatse Simon Mable ngo proteja Simon Mable uyu nguyu muri sezo ishize akaba yarakinaga muri ekipe y'urucaca muri Kiyovu Sport akaba amaze kuba yerekwa nimero 15 azajya yambara muri ekipe ya Rayon Sport bonewe na majari wana Joachim Ojera bamukuraho umupira n'umundi arawisubiranira Joachim Ojera na Serumogwara subiza inyuma kwa majari wa shakisha mvuye kure umurundi ubundi bakina mu ikipe imwe bugingo hakemo iragwa haji na Simon Mable namvuye kure na majari wa niwe bagiza shakisha Serumogwara rekura Serumogwara ikintu umwe ikipe ya Rayon Sport yabuze amahirwe nyamara ubona ko uyu murundi mvuye kure wamaze kubasinyira ikipe ya Rayon Sport uko biri kose hari icyizere atanga ko yazakina uyu mupira mvuye kure umurundi bigaragara ko nibiramuka bikomeje gutya azawukina
mvuye kure mvuye kure kubona ko hari icyizere atanga umusatezi bw'ikipe ya Rayon Sports uzamu rero akaba ari uhagaze ku mupira Linde ugomba kuba sifre no kosa rya polisi yo muri Kenya. Majari washakisha Serumugwara ariko barawigarukira n'ubundi ramusubira majari majari na luvumbo luvumbo na majari majari wanamvuye kure mvuye kure shakisha kwa Serumugwara Serumugwara tiktak Serumugwara ndi barawumwaka hojera baramucenga shanyamara uriya murundi ndabona azawukina mvuye kure ndabona ari muzima mvuye kure ndabona yaravuye kure kabisa Beko mutinze kandi handirimo. Yes twikomereza nkomeza kubabwira ngo murakaza neza dukomeza kugenda tubana n'ubundi ni Ibra da Cabra kuri Dani TV. Reka mbabwire ko n'ubundi kira cyari cyagitego kimwe cya Paul Kise ku busa bw'ikipe ya Rayon Sports tugeze ku munota wa 29 usatira wa 33 mu gice cya kabiri cy'umukino. Kanze turebe akaba ari ukurengura bigiye gukorwa imbere y'izamu rya Bonaire rwatubyaye akuraho neza cyane ahereze Bonaire atera imbere cyane n'ubundi kanze turebe mpira akaba ari ukurengurwa n'ubundi na Paris FC kanze turebe Bonera koze 7 nziza cyane. Kanze turebe. Ema Breu wahawe nimero 15. Mbirizi. Mbirizi. Mbirizi ugiye mu mukanya simbura mpira n'ubundi akaba ari ukurengurwa Mbirizi wahawe nimero 6 reka nze turebe Obita eri tiero vumo nsi. Mbirizi! Akaba muteye ikintu cyitwa inkokora. Akaba ahawe ikarita y'umuhondo nimero 7. Forest. Thank you.
Kabugingo Hakim Ingo Hakim n'ubundi aya imbirizi rekanze turebe rekanze turebe kwa gwatubyaye batubyaye rekanze turebe Ogera Joachim we wamaze gusohoka mu kibuga yasimbuwe Ogera wagize ibihe byiza cyane Gifse Farabena we yasohotse Kanze turebe Kena no gutereka imbere y'izamu rya Polis Urebera umuriro ufite Nu am găsit nimic. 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 Nu am găsit dusaba imbabazi kuko abazo ka technique kare kabaye reka mbabwire ko abaye yes 7 nziza cyane ikozwe na Aimable inota yo imaze kuba 35 y'igice cya kabiri yaraje gutereka bakambwira cyo ya n'ukurengo n'akatse turebe arawurengwe neza cyane umupira ufashwe umupira urarenze urengejwe na nimero 17 umupira abawureguriye Aimable Aimable ngo cyane ku mupira kanze twikomereze kanze twikomereze kwa turebe nabona umupira usubira kwa Aimable kanze turebe umupira utera cyane Foul, tagize cya sifra bamubwiye ati we referee kanze turebe gucika neza cyane kanze turebe sefu nziza cyane n'ubundi ya Aimable mbirizi mbirizi kwa Ruvumbu Eritse Ruvumbu wambaye nimero 11 ntawundi bamwita Eritse Ruvumbu oho Eritse Ruvumbu Ruvumba yaje kuvumba umupira utakure cyane hano mwapashije yarabanje akora geste Ruvumbu yiruka ikibuga cyose Ruvumbu dore hayirayiti ufata hano ukaza ugasefi uhayirayiti iratangiye ibintu atitaye Eritse Ruvumbu nabwira ko iminota imaze kuba 37 igice cya kabiri iminota imaze kuba 37 igice cya kabiri abayeho gusimbuza avuyemo nimero 12 hinjiye nimero 18 reka turebe umupira muremure wifaterwa
Ayo turebe ikosa rikorewe kuri uyu mukinnyi wa Rayon Sports numero 26 ikarita y'umuhondo. Aza turebe numero 15 ni Aimable. Aimable apashije ubugingo wake. Aza turebe ubugingo wake mu mupira wo gukora umupira nawo kwifatirwa. Nakanze turebe aragucitse ni gasongo. Gasongo aragucitse yakwica. Nakanze turebe. Kanze turebe gasongo aragucenga. Umupira utarekanze berege. Umupira uti nyuma cyane dore nguwo. Twikomereza tugaruka mu kibuga. Twigarukira mu kibuga. Rekanze turebe. Bamushira hasi ikosa n'iryo gukosorwa n'ikipe ya Rayon Sports ehanwe na Ruvumu kanze turebe pasi nziza kanze turebe n'ubundi Rayon Sports arizamukira rekanze turebe santre nziza cyane kanze turebe wapi arapasa umupira muremure cyane go wapi umupira bawumukura ku mutwe umuzamu ni igikura ngo atari umuzamu yakwica yakurangiza kanze turebe ya nimero zingahe kwa mbirizi kanze turebe nimero 29 ninde kwa bugingo wake mu bugingo wake mu bamushira hasi arigaragura ariko nta cyabaye refara mureka dore ngo arakigaragura kanze turebe umupira ugeze kwa gwatu byaye kanze turebe nimero 18 ninde kanze turebe panzo umupira ntiwamugeraho neza twikomereza 5-5 mbabwira ko gukomeza gukora subscribe kuri Dani TV show ari byo byonyine bituma gukomeza guhora na live rekanze turebe ni numero 23 umupira utanga neza kwa mbirizi ahaye Ruvumu umupira utera imbere cyane Ruvumu kabisa utarafata forme yaho ya pasa Ruvumu utarageza agaragara mu myitozo n'imwe ya Rayon Sports ese bizagenda bite rekanze nizere ko iyi Rayon Sports kabisa abantu benshi bayiteze ku itariki 3 mbabwira ko amatike y'ibihumbi 3 yamaze no gushira rekanze turebe ni nimero 3 umupira ukaburangiye ari igitego kimwe cya Police ku buso bw'ikipe ya Rayon Sports abafana bose mbabwira ngo barisohokeye nta mufana n'umurimo abafana barenga ibihumbi n'ibihumbageza bari bitabiye uyu mukino bakaba basohotse bari kumwaza ikipe ya Rayon Sports Rayon Sports kuri Days bayizi ari Rayon Sports bayizi ari Rayon Sports itaje itsinda n'ubundi bari baje kureba ibyo bazi ko n'ubundi bazi ko ari Rayon Sports idatsinda kuri Rayon Sports Days uretse tumanze turebe bano bantu za bari gusuhuza ari njye uri kukubwira ngo tuzinde wakubwira rekanze mubona amasaha kanze turebe umutoza we kabisa dore ngo wagiye adasukije n'abakinnyi yinjiye muri vestiaire yarahaye yahawe n'ikarita y'umuhondo dore ngo abo basifuzi basifuye match dore ngo iyo ekipe ya Police bayihereza amashati warakoze kuza nubwo watwemeje
iyi ni Rayon Sports day zirangiye nubundi nta byishimo bibonetse dore ko bari bavuze ko ari no mukinyi musha uri buze gutangazwa habo wavuye mu Burundi habo wavuye muri Sudan habo bose ntawe twigeze tubona reka nze dukomeze mbere kati nibiki nibiki reka nze mbabwire ko uwo bita Simon Tamara kigeze agaragara uwo wambaye umweru n'umutoza wa fitness uwo n'umutoza wa fitness reka nze tumyutinga amajwi bitewe n'indirimbo batangiye gucuranga mwebwe mukomeze mukurikirana ibirori biracyakomeje ntimukureho shinge rwanyu Man, este gaunta nyabugo man. Eh.